iyi ndwara abantu benshi barayirwaye yene abantu bajya nyohereza message ngo se uko uta posting nta statu gira wagiye posting uri iyo mu ruki posting ukivuga amagambo meza tukomere twa fake turaho ngaho nka komere ko kuvuga ngo ngiye ngo abantu ngombara nabo ngo bagira ngo ntibazi ko ngo nitariki mvukira ntago bayizi genda uyishakire numara kuyishakira wiyomore wifetere ubundi ukomeza umurimo w'Imana urekeshwe umurimo w'Imana no kutabonye keke ntabwo uzaho zigurirwa iya make sisimiri wajye ukayigurira ukayisiga ukiririmbira icyo gikomere gikira gityo uririmbira ukipostinga ukivuga amagambo meza uriyomora nukuri hari ibikomere mugomba kwivura kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe arose ubabwire ngo ntibikunda abapfumu babwire ngo ntibikunda Imana ukuzibwire ngo ntizi ntago bikunda sinzapfa tarabona ibya maso yanjye yasezeranijwe ikiri ubwira abantu kukodesha nta nubwo bakubakira ariko izi kukodesha igihe nikigera izubaka ariko ngo abantu nibantu bona ukomeze ntabyo tubona ese ko bameshe watayi pass kwabwirwa n'icyo kumeze Imana ikintu cy'ambere gituma umugambi wayo tayoba izibingahe kandi byisi birayoba ndege zirayoba imodoka zirayoba niyo mpamvu na wa muhungu ntazi yaririmbye avuga ngo mbabarira byayobye message yayobye mbabarira byayobye bijya biyoba ikitayoba niki Imana yavuze izuba ryaka imvurigwa umugambi w'Imana ntuyoba kubera ko Imana arize ko umugambi w'Imana ntuyoba kubavuganye n'Imana yavuze ngo nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose Imana izi byose ushinjije kuri ako konyine uvuga ngo ikintu kizatuma ibintu Imana yavuganye nange bitazayoba nuko Imana izi bingahe byose ibyo umugabo wawe atazi ibyo umugore wawe atazi ibyo umwana wawe atazi ibyo umushumba ugushumbya atazi Imana izi bingahe byose niyo Imana ifiteho umugambi ibyo biratungurana wikirwa wicira inzira wibitekinika witanga ruswa oya bitegereze gira ibyo yavuze no kubikora bizabikora turabura ibiganza hallelujah hallelujah abifuriza kuba mu buzima mutegereje iby'Imana yavuze byanga bikunda hari gihe abantu bazavuga ngo ese ni wowe cyangwa si wowe bibaza uko byagenze ujye ubabwira ngo ni njyewe Chiza chira tu te gereshe mijuru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Biriya nabo dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara ibice 23 murongo wa 19 kubara gitabo cyo kubara ibice 23 murongo wa 19 bibiri iravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza ndasubiramo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza turangirize muri Yobu 42 murongo wa mbere tugere kwa gatatu Yobu 42 umurongo wa mbere usome no wa kabiri dusome Yobu 42 umurongo wa mbere no wa kabiri Bibiliya iravuze ngo maze Yobu asubiza Uwiteka ati nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose ndasubiramo maze Yobu asubiza Uwiteka ati nzi yuko ushobora byose
kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Amen. Ngiye kuganira ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba kubavuganye n'Imana. Naya magambo ndi kumva nifuza ko tuganira. Niba hari abashyitsi bari aha ngaha, nitwa Singira Nkabo Boniface, ndi umukristo, ndi umuvugabutumwa bwiza. Ndashaka kuvuga impamvu eshatu zituma umugambi w'Imana utayoba kubavuganye n'Imana. Nze kuvuga ibintu bitandatu biranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, ubundi tuze gusenga Imana. Ndaza kuba ndangije. Ndavuga impamvu eshatu zituma umugambi w'Imana utayoba. Nze kuvuga impamvu esheshatu zigaragaza umuntu uri mu mugambi w'Imana. Ikintu cya mbere gituma umugambi w'Imana utayoba, Imana izi byose. Ushingire kuri ako konyine uvuga ngo ikintu kizatuma ibintu Imana yavuganye nanjye bitazayoba nuko Imana izi bingahe byose. Ibyo umugabo wawe atazi, ibyo umugore wawe atazi, ibyo umwana wawe atazi, ibyo umushumba ugushumbya atazi, Imana izi bingahe byose. Niyo mpamvu Yobu yavuze ngo nzi ko ushobora byose. Bingahe? Umve, ibyo akazi irabishoboye, ibyo amafaranga irabishoboye, ibyo umugore irabishoboye, yavuze ngo nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana izi byose. Ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kuva ibice 2:24-25 hari ijambo rivuga ngo Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisirayeli imenye uko bameze. Imana ishobora kumenya uko umeze. Abantu bari hano baba muri ghetto, baba mu kabande, ariko umurebe hano ku itara ugira ngo atahinya rutaramo. Imana izi uko umeze. Twe dushobora kubiyoberwa. Uwo mwicaranye ashobora kuyoberwa aho kuri momo yawe nta n'igiceri kiriho. Ariko Imana izi bingahe byose. Ushobora kuba wicaye hano uri butaha ukaburara, ntitubimenye. Ariko ireba no mu mwijima. Ndebera mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 2:6-7. Mbabwira ukuntu Imana izi bingahe. Imana izi byose. Ibyo abantu batazi Imana irabizi. Igitabo cya mbere cya Samweli 2:6-8 havuze ngo iki? Uwiteka arica. Umve. Uwiteka arica. Arica. Agakiza. Arakiza. Ashiri kuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakeneye. Uwiteka arakeneye. Umve mu bintu azi, mu bintu azi. Buriya mwari muzika akiza gusa. Aranakenesha. Wigabanyira amatiku ngo musengere ngo mfite inyatsi ntayo. Yabaye agukenesheje. Uwiteka arakenesha. Agakenura. Umve mu byazi. Ajyana arakenura. Aha. Ashiri kuzimu. Ashiri kuzimu. Kandi agakurayo. Kandi agakurayo. Turarangiza. Mhm. Akura abakene mu mukungugu. Akura abakene mu mukungugu. Ashira hejuru abatindi. Abakuye ku cyavu. Kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Baragwa intebe z'icyubahiro. Baragwa intebe z'icyubahiro. Aha. Kuko inkingi z'isi arizo Uwiteka. Kandi nizo yashyize. Nizo yayishinzeho. Amen. Iri jambo rivuga ngo Imana izi byose. Ndagira ngo mbatangarize ko umugambi w'Imana ntuyoba kubavuganye n'Imana. Ndashimira Imana ko mu butayu umeze butya, igimenya bingahe. Icyo ni icya mbere gituma umugambi w'Imana utayoba, nuko izi bingahe. Wikiri ubwira abantu kukodesha, nta nubwo bakubakira. Ariko izi kukodesha igihe nikigera izubaka. Ariko ngo abantu nibantu bona uko meze, ntabyo tubona. Ese ko wamesho watayi pasi kwabwirwa n'icyo kumeze. Imana ikintu cya mbere gituma umugambi wayo utayoba, izi bingahe. Kandi by'isi birayoba, ndege zirayoba, imodoka zirayoba. Niyo mpamvu na wa muhungu ntazi yaririmbye avuga ngo mbabarira byayobye, message yayobye, mbabarira byayobye bijya biyoba. Ikitayoba ni Imana yavuze. Izuba ryaka, imvura igwa, umugambi w'Imana ntuyoba kubera ko Imana izi bingahe. Ese murabyemeranya nanjye? Izi bingahe? Hari igihe abantu batwemera tukagira ngo bavuke i Kigali, aho uvukira hazi, jyureka nyine twe gutwishyirireho. Wafashe irangamuntu y'Inyarugenge ariko uvuka Nyagatare. Izi bingahe?
byose. Cyo ni cya mbere. Icya kabiri gituma umugambi w'Imana utayoba. Icya mbere mwacyumvise? Izi bingahe? Icya kabiri gituma umugambi w'Imana utayoba nuko ishobora byose. Cyo ni icya kabiri. Ishobora? Icya mbere izi byose, icya kabiri ishobora? Niyo mpamvu batangariza ko iby'umuryango utashoboye, iby'amafaranga atashoboye, ibyo muganga atashoboye, Imana twizeye mu mugambi wayo, icya kabiri gituma umugambi wayo utayoba, ishobora byose. Nimuvuge ngo amen. Icya gatatu gituma umugambi w'Imana utayoba, iba hose. Hose ni mu kwayo. Ndagira ngo utangarize ko aho utuye Imana irahari. Ibi pasiteri yavugaga bya Canada, iba hose. Iba mu Rwanda yagutabarira mu Rwanda, iba muri Canada yagutabarirayo, hose ni mu kwayo. Mu bintu bituma umugambi wayo utayoba, iba neza neza ryo usamwe navuga ngo ngengo ahantu ngo ntuye ngubona ngo numuriro ngo ntuhagera nahira hari naho ni mukwayo. Mu bintu bituma tuyigirira icyizere, bituma tumenya ko umugambi wayo utayoba, icya gatatu iba hose. Ujye uyisenga nk'Imana iri hose. Nimuvuge ngo amen. Amen. Dushaka kuvuga ibintu bitandatu biranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, ndabinyuramo nirukanga. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, ikizakubwira ko umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Iyi Imana imaze kuguhamagara, ikakubwira ngo usize mu mugambi wanjye. Umuntu wese uri mu mugambi w'Imana, ikintu cya mbere kimuranga, ararwanywa ariko ntatsindwa. Umuntu Imana ifiteho umugambi, ikintu cya mbere kimuranga ni intambara, ariko zitavamo kuneshwa, ahubwo zivamo kunesha. Kenshi uzasanga abarokore iyo bamaze kwakira agakiza, iyo bamaze gukizwa, ngo baba bazi ko batandukanye ngo n'ibigeragezo, ngo batandukanye n'ibibazo. Oya, ahubwo uwa winjiye mu rugamba, ku rugamba winjiyemo ntabwo ari urwo kuneshwa, ahubwo ni rwo kunesha. Igihe cyose uzumva ngo Imana igusebe mu mugambi wayo, ukabona ntibakurwanya, uri mu wundi mugambi. Igihe uzumva ngo winjiye mu mugambi w'Imana, ukabona ntibakuvuga, uri mu wundi mugambi. Umuntu wese winjiye mu mugambi w'Imana, baramuvuga, baramurwanya, ariko bikarangira adatsinzwe, ahubwo atsinze. Niyo mpamvu urugamba uri kurwana rugaragaza aho uri, rugaragaza uriwe, rugaragaza umugambi urimo. Intambara urwana nizo ziranga uzabawe. Amen. Amen. Ikosa ukora niyo igaragaza aho uzarwana. Ntabwo umuntu uzajya ku ikosa Darifuru akorera ikosa abonetse hose, bagira ahantu bamujyana bakavuga bati uyu nguyu tubona za umuntu udasanzwe, katumukoresha ikosi izangana n'urugamba zarwana. Iyo uzarwana n'injangwe, urwana urugamba nk'urwo uzarwana n'injangwe. Uzarwana n'intare, ukora ikosi y'umuntu uzarwana n'intare. Ubwo rero nagira ngo utangarize ko umuntu wese Imana ifiteho umugambi ararwanywa, ariko ntagira ate, ntatsindwa, ntaneshwa. Icya kabiri kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, yigishwa nayo. Ntabwo Imana yazagukoresha itarakwigishije. Ese muranyumva? Niba isi kubonamo umuntu udasanzwe ikaguha buruse ukajya kwiga, ntabwo Imana yabona uzayikorera ngo ikurekeremo bwa busivili bw'iwanyu, irakwigisha. Niyo mpamvu yabwiye Dawidi muri Zaburi ya 32:8, yaramubwiye ngo nzakwigisha, nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Yabwiye Dawidi, iramubwira ngo nzakwigisha. Iyo igusize mu mugambi wayo, irakwigisha. Nimuvuge ngo amen. Nkunda kubwira abantu ngo isi ifite uburezi, ifite ministeri y'uburezi, ishyiraho uburyo abanyeshuri biga kugira ngo hatagira ubangamira undi. Imana nayo kugira ngo tutayitera mbutiyaje, idushyiriraho ibigo itwigishirizamo bitewe n'aho izadukoresha. Igira bine, narabivuze. Igira ikigo cy'abiga babayo, ikagira ikigo cy'abiga bataha, ikagira ikigo cy'abiga ku manywa, ikagira n'ikigo cy'abiga nijoro. Kandi uko mwicaye ahanga, buri wese afite ikigo adahuriyeho n'undi, kubera ko mwiga mu kigo kimwe, intambara zanyu nta wazikira. Ariko bamwe bigisha nijoro, abandi kabigisha ku manywa, abandi kabigisha bataha, abandi kabigisha babayo. Bafite itandukaniro ribatandukanya. Abiga babayo bose ntibemerewe gusurwa. Muri enterina nta usurwa buri gihe, bamusura rimwe mu gihembwe iminota ibaze. Iyo utabizi rero wiri gusakuza ngo ngenge abantu ngo dusengana ngo ntibansura, ntiwemerewe gusurwa. Turagusura utwicaze he?
nawe ubwawe ibyo urya ntibiguhaza none urashaka worship team ngo gusure ugira intebe imwe uratwicaza he uwigabayo wese ntiyemerewe gusurwa ariyo sa umuntu avuga ngo njyewe ngusize ngo nahuye ngo nibibazo mu musengere ngo mfite ngo ikibazo ngo abantu ngo baranyeze ngo mfite icyangiro ngo telefone yanjye ngo muriyo ngo ugishira nta umpamagaye ntiwemerewe guhamagarwa igihurimo ntiwemerewe guhamagarwa iga nk'umuntu imana isiza ahantu hari ibyo utemerewe igibyemera ese muri kunyumva yego haleluya aya magambo abona ko bashaka kuyumva bashaka yadiya munyeganyeze haraho bidakunda mu ishuri ntawo kunyeganyeza uri nyeganyeza ese muranyumva iki kintu cyakabikira nk'umuntu uri mugambi imana muracyumvise yigishwa nayo irakwi kandi mu buzima basanzwe sinzi uwavuye hano aravuga ngo hari isomo ryamunaniraga nirihe imibare ni mate mu ishuri ry'Imana ntago bavuga ngo ryakunani irakiri kwigisha ukarifata mwenzara ngo ntiyakurya ko yakurya ukarya ibyatsi abaza ngo njyewe ngo mu byukuri ngo ni Imana ngo irabizi ngo iziko ntakihanga yakurya hari ishuri yakuzaniye ntaho waricikira andi masomo wayatsi wayakarota wayakwepa ariko isomo Imana ikwigishije uraryiga yayigishije isomo ariko nditinzemo sinzi impamvu isomo ry'ubukode ari abantu bavuga ngo ngiye ngo sinakodesha ko wakodeshwa ajya no mu kabande ari isomo Imana iguteguriye uraryiga ry'ubukode ukaryiga kunye ngo sinakambara umwenda ari isomo umesa nijoro ukawambara mu gitondo ari isomo Imana gusa icyo gikundira mu bigo byayo birenga bine ikoreramo ikintu nayikundi igira iniforume twambika zituma abantu batamenya ikigo twigamo niba wigana ijoro cyangwa kumanywa ibigo by'ino byose tubitandukaniriza kuri iniforume abanyeshuri babyo bambara ariko mu ishuri ry'Imana nta iniforume zibamo ntaza abapfakazi ntaza impfubyi ntaza abakodesha twese dufungira ikote bakura muri sibuto bakagira ngo utaha muri etage utaha muri geto iniforume ituma abantu batamenye ikigo wigamo ese mwayikomera amashyi haleluya haleluya mugambi w'Imana uratwigisha kandi uri umuhanga wemera kwiga ejo nagiye muri nirake muri graduation y'abana bari ba graduating mana we buriya bari abana n'utara baguriye ikaramu abayagiyeyo ikintu ariko kwiga imvune y'ishuri teye ubwo uziko umuntu utara kuguriye ikaramu iyo warangije ariko kubwira ngo wantije ku ngofero mujye mubatiza abambare twiga badahari tuvunika badahari ariko kuri graduation ubusanga ngo twifotozanye ejo nabonye mwese mwapostiza ufitiye nimero abantu bambaye ibikanzu ntimuzi imvune y'ishuri natwe mu ishuri ry'Imana twiga tuvunika ariko graduation izaba ni ukuri kw'Imana tuzagraduatinga aya majoro turara aya maturo dutanga ibi bisirimba tubyina aya matike dutanga bwira uwo mwicaranye ngo tuzagraduatinga tuzambara haleluya haleluya iratwigisha kandi abi Kigali ntago biga nkaho muri nshiri kwebwe amasomo yacu arasirimutse ni amasirimu twigisha twimakia kwepiasha ariko abanyeshuri b'i Kigali n'abahanga cyane ndabazi bano harimo abonzi bagenda rudutambara mu mufuka ivumbi rya murenga yagera ahantu gacishaho ntumenye ko ivumbi rya rya mwige kabisa nimuyige muntu wese Imana ifiteho umugambi iramwigisha Imana icyubahiro haleluya haleluya ihori teke ubereye maso kuma wote yobose nkingi gicu nijori uyobozi umuriro nimwe mwabivuze ngo reka nkubwire nta mbunda nta murozi nta mupfumu nta ndwara yakitanga umugambi w'Imana ku buzima bwawe ndagira ngo ngutangarize ko aho yagusize emera wige izahagukura ni ishuri ryawe kandi buri wese Imana ifite amasomo imuhuza na profeseri yamubikiyemo amasomo azamwigisha muranyumvise buri wese uri ahangaha amasomo yawe Imana ifite uwo yabitsemo ugomba kuyakwigisha ntaho uzamuhungira mushobora no gufata ku idarapo kabisa ari profeseri mukarahira muri kumwe cyo ni icya kabiri
icya gatatu kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana aratungurana. Umuntu Imana ifiteho umugambi, ibyo byose biratungurana. Imana igufiteho umugambi, ibintu byawe byose ni amasurprise. Uva kuri karasharamye ufata harya ngo yitwa ngo ikiriye, nabonye bazengura batye yaramutunguye. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, telefoni ze ziratungurana, imodoka ze ziratungurana, inzu ze ziratungurana, amatorero yabo aratungurana. Emere ube mu mugambi w'Imana, uzajya urimba ya ndirimba ivuga ngo sinzi uko ubigenza, ngo sinzi n'uko ubikora, icyo nzi n'uko inyitaho. Ndakwifuriza gutungurana uyu mwaka utari warangira, ndakwifuriza kubona igitangaza cy'Imana uyu mwaka utari warangira, ndakwifuriza guhura n'Uwimana yabitsemo ibyawe, amafaranga yawe hari uyabitse, akazi kawe hari ukabitse, inzu yawe hari uyibitse, imyambaro yawe hari uyibitse. Tungurwa, tungurwa, tungurwa. Haleluya, haleluya. Wese Imana ifiteho umugambi, ibyo biratungurana. Wikirwa wicira inzira, wibiteknika, witanga ruswa, oya, bitegereze. Imyaka yaba myinshi cyangwa yaba mike, ibyo yavuze izabikora. Umwanditsi wo kubara yavuze ngo iki? Yavuze ngo Imana si umuntu ngo si n'umwana. Abantu baricuza bararogereta ngo ibyo badukoreye, ariko yo nta nyuri igira. Ibyo yavuze no kubikora, turabura ibiganza. Haleluya, haleluya. Ku mubyeyi wakubyaye yagutererana, ariko Imana twiringiye, Imana twizeye ngo ntabwo yatwe ngo ntabwo ya, ariko nimuvuge ngo amen, amen. Muracyumvise icya gatatu kiraho umuntu umugambi w'Imana agira ate? Aratungurana. Ndabifuriza kuba mu buzima mutegereje iby'Imana yavuze, byanga bikunda. Hari igihe abantu bazavuga ngo ese ni wowe cyangwa si wowe, bibaza uko byagenze, ujye ubabwira ngo ni njyewe. Ngo bari bamuzi ngo yirirwa asabiriza ngo ari impumyi, ngo umunsi umwe bamurebye barabwira ngo ese ni wowe, arababwira ngo ni njyewe. Baramubaza ngo byagenze bite, arababwira ngo nahuye n'umugabo witwa Yesu, atoba konda siga ku maso, ndagije ndahumuka. Igihe umaze usabiriza, igihe umaze ukambakamba, wakigenza. Ndakwifuriza gutungurana mu izina rya Yesu. Duhe Imana icyubahiro. Nimuvuge ngo amen, amen. Ubukwe bwawe bwatungurana, visa yawe yatungurana, pasiporo yawe yatungurana, konte yawe yatungurana. Haleluya, haleluya. Umuntu wese uri mu mugambi w'Imana ibyo biratungurana. Humbaza aho bica, ariko Imana ijye ibikora. Cya kane kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, asimbuka impfu nyinshi. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu zingana iki? Pawulo yandikiye abakorinto mu rwandiko rwa kabiri igice cya mbere umurongo w'icumi, iravuga ngo iyaturokoye urupfu rukomeye rutyo, aravuga ngo nanone iracyaturokora kandi twiringiye ko izakomeza kuturokora. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu zingana iki? Uhereye nonaha ugasubira inyuma ugiye ubara, wasanga hari ahantu Imana yagiye gukura amafaranga atari kugukura, wasanga hari impanuka Imana yagiye gusimbutsa. Ndashimira Imana k'umugambi wayo utuma dusimbuka impfu zingana iki? Sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo ntekereze abantu imirimo kwiheba. Sinzapfa, sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo, kugira ngo ntekere neza abantu imirimo, imirimo Uwiteka yankoreye. Haleluya, haleluya. Abarosu babwira ngo ntibikunda,
abapfumu wabwira ngo ntibikunda, Imana ukuzibwira ngo ntago bikunda, sinzapfa ntarabona ibyo amaso yanjye yasezeranijwe. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu zingana iki? Nyinshi. Wabwira uwo mwicaranye ngo ubundi uzaburya. 2024, 2025, ubundi uzaburya. Irukana imbaraga igutera ubwoba bwo gupfa, vuge ngo sinzapfa, zarama. Hari ibyo utarabona, hari ibyo utarumva, hari n'ibyo utararya, hari n'aho utaragera, hari aho utaricara, hari aho utararyama, ntago uzapfa. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe utari wasohora. Turabura ibiganza duha Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu zingana iki? Zirahari. Uravuga ngo ngiye ahantu mba ngo sinapfa gupfa, urebye ibinyenzi biba hariyo, kuki bitarya mu kanwa? Kuki bitajya mu mazuru urara wasamye? Impfu z'ubana nazo ugendana nazo, ariko umugambi w'Imana ukaturinda. Nimuvuge ngo amen. Icya gatanu kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, nta kiruhuko kizabukura agira mu murimo w'Imana. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi nta kiruhuko agira, nta guparika guhari, ni ugukora ku manywa na nijoro. Uyu Imana igufiteho umugambi nta kiruhuko kizabukuru ugira. Nimuvuge ngo amen. Amen. Niyo mpamvu Yesaya yanditse ibice 46 umurongo wa 4 aravuga ngo nkabageza mu zabukuru ndiwe muzarinda ivi z'uruyenzi nkibaheka. Ni njye waremye, ni njye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza. Amen. Kugeza imvi zibaye uruyenzi. Tuzaba tukiri mu murimo, tuzaba tugikora. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi w'uko azayikorera nta kiruhuko gihari. Nimuvuge ngo amen. Amen. Icya gatandatu, umuntu wese uri mu mugambi w'Imana, icya gatandatu kimuranga, iyo akomerekerejwe mu murimo ariyomora agakomeza umurimo. Ndasubiramo. Icya gatandatu kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, iyo akomerekerejwe mu murimo ariyomora agakomeza iki? Ubu dufite abantu baretse umurimo w'Imana ngo baramvuze, ngo barankomerekeje. Uri muganga wo kwivura, umurimo w'Imana ugakomeza ukawukora. Nta kintu na kimwe gikwiye kuguca ku murimo w'Imana, gikwiye kugutesha umurimo w'Imana, kujya mu itorero ngo barankomerekeje. Urasabwa kwiyomora ugakomeza. Kandi harimo n'abakomere twa feke turi aho ngaho. Ntakomere kuvuga ngo ngiye ngo abantu ngo mbara nabo ngo wagira ngo ntibazi ko ngo n'itariki mvukira, ntago bayizi. Genda uyishakire, numara kuyishakira wiyomore, wifetere, ubundi ukomeze umurimo w'Imana. Urekeshwe umurimo w'Imana no kutabonye keke, ntabwo uzaho zigurirwa. Iyo amake zisimiri wajya ukayigurira, ukayisiga, ukiririmbira, icyo gikomere gikira gityo. Uriririmbira, ukipostinga, ukivugaho amagambo meza. Uriyomora, uriyomora ugakomeza umurimo. Iyi ndwara abantu benshi barayirwaye. Ni ukuri hari njyenyine abantu bajya banyohereza mesaje ngo ese kuko utapostinga, nta sita tugira wagiye wipostinga. Uriyomora, ukipostinga, ukivugaho amagambo meza. Buriya hari ibikomere, ni ukuri hari ibikomere mugomba kwivura kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe. Nimuvuge ngo amen. Nari ndimo ngarira ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba ku bavuganye n'Imana. Niba waravuganye n'abantu byo rwose ntiwiri gutegereza bazagukuzaho, kuko mwabahimbiye n'indirimbo muravuga ngo abiringiye abantu ndetse babahanga amaso babakuzaho. Rwose ibyo ngibyo byo mubimenye, Imana niyo yonyine itajya idukuzaho, kuko si umukene. Imana ni umukire. Kugera ku rwego ibintu Imana yakubwiye, nta kredi izajya gusaba kugira ngo ibisoze. Ese muranyumvise? Hari abantu Imana yabwiye ubukwe ariko abitabubwiye bafata kredi karangiza bagurishije n'intebe, ariko iyo ariyo yabuvuze n'intebe iraze gushakira. Ko mutabyumvise? Iyo ariyo yabuvuze n'inkwani irayisha, ariyo yabuvuze. Kimpamvu bidakunda urabitekinika, ariko niba ikubwiye ngo mwana wanjye nzabikora, irabikora nta nkunga z'amahanga isabye, kubera ko umugambi wayo utagira ute utayonga. Narinje kubabwira ngo muri hano
mu mugambi w'Imana.